gamba vihamye namye abingabo yanyikinze abarinde mu makuba abahishe mu mababaye amye namye ye amye namye kugeza kumeru Amye ye amye namye Umukiza be amye namye Umukiza be amye namye Mumiru wabe amye namye Mwerezwa n'ibyago Mubukene no mu ndwara Abaramiza amaboko ye Amye namye ye amye namye Kugeza ku mperuka y'isi Amye namye ye amye namye Mahora bihamye namye No mugiye cy'urushyana No mvura no kumucyo Mubiteka mahoro ye Amye namye ye amye namye Kugeza ku mperuka Namye ye amye namye Umukiza be amye namye Umukiza be amye namye No mu ntambara yo hanyuma Hari urupfu imbere Kwambuka rwa ruzi Azabari amye namwe Amye namye ye amye namye Kugeza ku mperuka y'isi Amye namye ye amye namye umuryango wacu twese twemera ko Imana ari ikora byose yishobora byose yigena kuvuka ikagena no gutaha yabishubije rero ariko kubera uko twizera twagira ngo dutangire iki gikorwa nanone twishyire mu maboko y'Imana twagira umugisha kuba turi kumwe na Pastor Yubel ni kumwe natwe inshuti ya Jamali ariko akaba n'umukozi w'Imana reka rero tumuhe aka kanya mu minota itanu adusengere asengere iki gikorwa murakoze kumutega amatwi werekeza umuntu nka Jean Marie ariko nashaka kubwira gusa ko tugomba kugira ikintu kimeze nka nko kwizera yuko twaherekeje umuntu mwiza kandi mutari no kundabwira yuko yakoreye Imana akorera igihugu cyane murabizi muri centre de la reproduction
muziko yakoze igikorwa byinshi cyane kuri kurwanya sida murabizi uri kumwe nawe bacana no kubeza gucya turebana turanakomeza nyuma no twishyire muri iyo mode yuko duherekeje umuntu wakoze ibyo agomba gukora mu gihe runaka ndakabirangiza neza icyo nashaka kumenya kandi tubyishyiremo tubyizere ikindi ni uko ijambo ry'Imana ratubwira neza yuko dusomye Romains 14:7 cyangwa Abaroma 14:7 cyangwa Matthieu 10:39 bavuga yuko twebwe turi abantu turi ab'Imana ubuzima bwacu ni bw'Imana ni nawe ukora iki kutugenga ni wowe kurangwa nta gushidikanya nta no kujya muri disikino ndende yarabibitweretse akaya gato turamubonye mu kaya gato bake abantu babwira umugisha ngenda ibyo nabwiraga abantu ejo mu gitaramo ngiye mu minsi ya nyuma yaransuye asura na media ariko ni nkaho yaje kumpepera ati shitangi niko nabifashe ariko nakwibuka ibintu yakoze mu gihe yabikoreye nkavuga nkabwira Imana nta kibazo itwarire icyo tugomba gutahana rero twebwe reka dutahane icyo ngewe umuntu wambaza kuganira umuntu wakoreye Imana yakoreye igihugu yakunda kusetsa ngo il faut travailler dans l'ombre hari amagambo atatu il faut se faire valoriser hari amagambo akunda kumbwira cyangwa akambiza kubera iki ya defaut de fausse personne kubera iki ari abantu babi abantu injuste numva de l'autre côté umuntu ukubaza ibyo bibazo ni uko ari umuntu ugerageza kuba muzima reka rero mbabwire yuko mvugana na ubwo ni ku giti cyanjye ariko mvugana noneho n'aho dusengera muri Zion mvugana na apostol baza mujya ko njye nzarekeza mugenzi wanjye ku wa kane ariko ndashaka kubwira inshuti ziranga n'abavandimwe cyane cyane ko abicanga ni famiye nkamubona cyo igihe nkamubonaga igihe twandike twacata kugira ngo tuganira nsetse ariko njyewe nta kibazo mfite kuko ahantu ari ndashaka kubwira umuryango dusangire iyo filimi nta kibazo mfite aha ahari ubu kuko mfite ibintu byinshi cyane muziho byiza kandi yageragezaga kwitwararika hagiye amagambo menshi dufate ko duherekeje umuntu muzima duherekeje umuntu wagerageza kuba muzima wafashe abantu benshi agafasha igihugu mwibaze muri 1995 nibwo twamenyanye hariya muri PNLS ya Minisante turwanya sida hari ibintu ugaca nkaho ukisanga Cyangugu ukisanga Rubavu ukisanga Kayonza yari afite temi yo kwigisha ngiye ntwaga gusa amakuru yo kwitera yarangiza akadepa ndakora igihugu akorera abantu benshi tujyane iyo mesaje kandi tumenye ko Imana yo ibizi uwo itwara kugira imutwarira nta disikisiyo tugomba gukora tubyemere kandi twishime nabaza mbabwira nimugoba ni iyo avuga aramutse avuze ariko tuvuga ati sinshaka umuntu urira sinshaka umuntu ufite kubaba niyo sitire yari sitire yari yarageze ahantu ku rwego rwo kumva ibintu mu buryo positifu no mu buryo bw'ubumana rero inshuti n'umuryango ni icyo nashaka kubabwira reka dusenge ariko surinya ako kantu yego nta muhanuzi w'iwabo shapa yari afite impamvu zatuma mumwibaza akantu gato ariko njyewe musomye Galati igice cya gatanu
asoma bibiliya galati kicya gatano munga 16 25 hari hari cyo bita imbuto z'umwuka n'imbuto z'umubiri imbuto z'umwuka imbuto akipo yakwije hafi 80% yaragerageza izindi nuko ari umuntu abandi bose reka dusenge mana era mani simba byose yotanga kandi niwe wisubiza tukagushima ko waduhaye umuvandimwe ukamuduha mu gihe twamumenye turagushima ko wamwishubije kandi ndagushima ko tuganiye n'umuryango kandi ijambo wampaye wandigejeje ku muryango n'inshuti ibindi bari bubigisha kandi icyo nzi ni uko nzi ko bumvise ufashe buri umwe ahangaha kugira ngo igikorwa tugiye gukora mu kanya kitamuhungabanya ahubwo kimuhe ibyishimo no kumenya aho agiye ko nawe ejo cyangwa ejo bundi dushobora kuzamusangayo kandi icyo nicyo cyifuzo cyacu turashaka kuzongera kumubona mana uzadufashe kugira ngo icyo gihe nikigera tuzamubona baretse ibigiye gukorwa ahangaha ni kuvuga amahoro kandi umutuzo tuzi neza ko twatangiranye nawe kandi tuzaza kuza kurangiranya nawe mu izina rya dusenze amen urakoze cyane Pastor Bill ngabo w'imana ndahamya ko mu bantu bababaye cyane na Pastor Bill arimo reka rero tureke abo basore bakorera akazi kabo hanyuma nibarangiza ubwo gahunda tubikomeza umukiza w'ihamwe namwe ababera umujyanama abaragire nk'intama abarinde amwe namwe kugeza ku mperuka y'isi amwe namwe umukiza we gamba be hamwe namwe ab'ingabo yanyikinze abarinde mu makuba abahishe mu mababa ye amwe namwe kugeza ku meru amwe namwe umukiza we amwe namwe umumiru wawe amwe namwe yerezwa n'ibyago ubukene no mu ndwara abaramiza amaboko ye amwe namwe kugeza ku mperuka y'isi amwe namwe mahora bihamye namwe no mugi
no kumucho muwiteka mahoro ye amina mye amina mye kugeza kumeruka isi amina mye Rwaruzi azabari amwe na nkuko amwe na mwe amwe na mwe kugeza kumeruka isi amwe na mwe amwe na mwe
Yeah.
Jean-Marie Edmond, de qui quoi? Y'a vous qui nous diamant à Christ? C'est une mode qui quoi Évariste, Nanina, Nika Ambera, Thérèse. Y'a vous c'est kuri makumyabiri na kane z'ukwezi kwa gatanu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'icyenda yari umwana wa gatanu umuryango w'abana icumi yarakuze ajya mu mashuri amashuri abanza yarigiye I Bujumbura ndetse n'ayisumbuye yayigiye I Bujumbura kubera ko ni naho yavukiye ageze mu mashuri makuru niho yagiye I Kinshasa muri Zaire cyahoze cyitwa Zaire ubu ngubu ni Congo yagiye yize mu kigo ibarurishamibare statistique nyuma y'amashuri yasubiye I Bujumbura ubwo yahise
atangira akazi kuva mu 1992 kugeza muri 1994 yakoraga muri centre culturel français nyuma yatashe urwamubyaye uhera mu 1994 kugeza mu 1995 yifatanyije na bagenzi be bashinga ikinyamakuru cyitwa Arc-en-Ciel guhera mu 1995 kugeza muri 1999 yakoze muri PNLS babivuze hariho abakoranye nawe nyuma yakoze muri FUNWAP ndetse no muri CHEF kuva muri 2000 mwaka wa 2000 kugeza muri 2001 mwaka wa 1999 mu kwezi kwa munani niho yakoze ubukwe yashakana n'Umulisa Mediatrice afitanye abana batanu abahungu batatu n'abakobwa babiri mu 2002 kugeza mu 2005 yakoze muri CNRS CNRS yenda hariyo batari ni Conseil National de Lutte contre le Sida ndetse ni nawe yakomereje murumva ko yatangiriye muri PNLS nyuma yabaye consultant ndetse n'umuvugabutumwa yakoze publication nyinshi zerekeranye na sida zasohokaga mu mvaho nshya kuva muri 1997 ndetse kugeza muri 2003 yagize formation nyinshi mu bihugu bitandukanye nko mu Leta Zunze Ubumwe za Amerika USA muri Thailand no mu bihugu byo muri West Africa bigera nko ku 9 aho hose yagiye akurayo ubumenyi buhagije bwamufashije gutoza no guhugura bagenzi be yabonye ibihembo byinshi muri Foire Internationale ya gatanu muri 2002 no muri Foire Internationale ya gatandatu muri 2003 aho hose yabonye ibihembo yaje kubona n'ibihembo by'umwihariko muri sensibilisation prévention et dépistage de VIH sida ni ukuvuga gushishikariza urubyiruko n'abantu muri rusange kwirinda no kwipimisha sida ku bushake urubyiruko rw'icyo gihe rwahakuye inyigisho nyinshi zimuturutseho zirufasha kugeza na n'ubu aho ubu ngubu barinda ingo zabo yanditse n'imivugo myinshi yabereye ingo nyinshi iyo mivugo yabereye ingo nyinshi urugero rwo kwirinda no kwipimisha sida kugira ngo bamenye uko bahagaze umuvugo wamenyekanye cyane icyo gihe ni witwaga umubano w'abatashishoje Jean-Marie Edmond yari umuvandimwe wanjye ariko akaba n'umwana wanjye kuko umugore we ni mwishywa wanjye Jean-Marie Edmond yari umunyakuri ndetse akabiharanira ikinyoma amacakubiri yabyangaga cyane ku buryo byagiye bimugiraho n'ingaruka nk'uko mubizi
nibyo byiganje muri isi. Yari umwizerwa kubera ukuri kwe. Abenshi barabimukundiraga ndetse bakamugira n'umujyanama wabo. Yubahaga abamukuriye bose cyane igihe utanyuranyije n'ukwemera kwe. Yakundaga Imana ndetse agasabana nayo. Yarakunze kugera iyerekwa aho yabibwiraga bamwe akabyibazaho. Yewe ariko ndabyemera kuko hari ibyo yagiye yerekwa akabimbwira akabyibonera. Yari afite ukwemera gukomeye kandi ndemeza ko yabyinjijemo n'umuryango we wose. Icyo ni igikorwa cy'ingenzi bavandimwe ndetse dukwiye ku twebwe abantu twamwigiraho. Jamari Edmo Mudakikwa ntabwo yarwaragurikaga cyane ariko muri iyi minsi yafashwe n'indwara idasanzwe. Yagiye kwa muganga arembye itariki 18 z'ukwa karindwi uyu mwaka. Yagezeyo yakomeje kuremba kuri 21 mu kwezi kwa karindwi uyu mwaka mu gipfuku ubwo yitabye Imana. Ndizera ndashidikanya ko Imana nyir'ububasha yamwerekaga ibizakurikira. Yamwakiriye mu bayo kugira ngo abane nayo ubuziraherezo. Murakoze bavandimwe. Muri make ubwo nibwo buzima muri make. Benshi baramutanzeho ubuhamya bwinshi ariko kubera ko nta gihe dufite gihagije, mu muco wa Kinyarwanda nk'uko mubizi hari umwana ushyingura umubyeyi. Uwo mwana rero yashyinguye umubyeyi n'uyu ni Raul. Turamushimira cyane kubera kuko ni igikorwa, ni umuco wacu wa Kinyarwanda utari mubi. Ntawawibazaho kubera ko hari babibaza ngo ariko ubundi bigenda bite babikora bate. Ni ukubera iki? Murabizi ko kuva kera icyo kintu twarashyinguraga mu rukundo kandi hakagira uwitanga. Rero yitanze cyane nacyo gituma mu Kinyarwanda mu muco tumufitiye ibihembo. Tugomba kumuhemba kandi ibihembo akazabibona. Yakoze cyane. Yenda ngira ngo kubera kuko tudafite umwanya wo kongera guhura nicyo gihe yenda cyo kuganira tukavuga n'ibikurikira. Ibikurikira rero sinzi gahunda uko iteye ariko ndabireba kuko igihe Mudakikwa Jean Marie yitabye Imana hashize iminsi irenga 7. Ni ukuvuga ngo ikiriyo twaragikoze deyi. Ngo hasigaye no gusura umuryango kuko bisanzwe mu Kinyarwanda mu rukundo mu byishimo kubera kuko
Imana iratubwira kandi turayemera twese ko turi hano ngo byaba mu bikomeye cyangwa mu byoroheje tuyishimire. Tuzakomeza kuyishimira rero ko Jamari Edmo yayisanze nkuko byavuzwe twifatanya n'umuryango we kandi tukomeza gushimira abari hano bose ari abavandimwe ari inshuti zitashoboye kugera hano kubera impamvu muzi bose turabashimira cyane kandi turabizeza ko natwe tuzahora turi hafi yabo muri byose haba mu byishimo ndetse no mu kababaro. Reka nsubize. Akoze cyane Papa Vedaste ijambo ryiza muri make nk'uko yabivuze kuko ntabwo twavuga Jamari muri ati itanu. Mbere y'uko dushyiraho umuhango wo gushyira indabukuru mu mutamenwa no kwakira isengesho rya nyuma ryo kudusezerera hari ikintu nagira ngo nongereho cy'iminota nk'umwe gusa kuko babinsabye ngo mbivuge. Uriya mwaka wo guhera 90 kugeza 94 murabizi ko igihugu cyacu cyari mu rugamba rwo kwibohoza. Iriya myaka ine rero Jamari yayikozemo ibintu bitangaje. Jamari muri 90 twatangiranye urugamba rw'icyama turi Kinshasa aho twakoreraga cyane muri ibyo bita amajizede zari koraniro z'urubyiruko n'urubyiruko rwa FPR ariko yaje kunsigayo arataha agenda hasigara ariko nza gutaha nanjye ntasi rero tuzagukorana turakomezanya kuko yari azi umunsi nzazira ngira ngo nta masaha 24 ashize tutarabonana kugira ngo turebe uko dukomezanya. Yaje rero kuma kuko yari amaze kugera ku rwego rwo hejuru aza kuma ibyo bitaga amajizedi nizo koraniro z'urubyiruko z'abana bari baraturutse Kinshasa batazi Ikinyarwanda nanjye ndetse nari nyizi kinshi ariko naragerageza abo bana bavugaga ingarabonye byonyine. Urumva rero twari dufite challenge yo kubigisha kugira ngo nabo bajye ku murongo nk'abandi nubwo byinshi batabyumvaga. Twarabikoranye rero tubikora neza. Hari umugabo twari kumwe hariya niwe wari udukuriye yari yavuze ati yese manuka hariya arikoze kunyibukiza abavandimwe ko Jamari urwo rugamba yari urwanye nk'uko yarwanye urwa sida nk'uko yarwanye n'ibindi byinshi nibyo naze kugera ntabivuze kandi nari natumwe. Leta rero ahagarariye famiye yenyine bwite famiye ya Jamari Rudakikwa.
umuryango wa mudakikwa Narcis numwete wacu wose nagahinda kasaze namarira dashira byose ni bya shobora kudukura kw'ibyaha byose ni bya shobora Philippe, c'est le Honayo. Avant de passer dans mon kitchen, je vais vous montrer. On est à Pasteur Igel, à Gaïa, à Madame. Je suis venu à la famille de famille Nous avons la famille Rizivisa Jérôme. Nous avons la famille Nindu Etoile. Famille Namanyoma Bara. Famille ya Mariam Kanyindi. Muryango wa Ntagungira Deo. Famille ya Gashemu Bismas. Turakurikizaho famille ya Jules Gakuba. Hanyuma harakurikizwa n'ururabo rw'abantu bakuru ba Karegeya. Hanyuma harakurikizaho Claudine na Claudette. Thank you.
est revenu au customer office. On est revenu au customer office. Nous avons fait un peu de custom. Nous avons fait un peu. Groupe de prières de Kuri Kirahari, Deacon at Own Family, Blessing Family, Nia Majagwa, now after the round. Anuma, Rurawa Runino, the First Square Church. First Square Church. Rurabo rwa Butera Gregoire. Turakurikizaho famille ya Hitimana Epinaki. Famille ya Rugina Pacifique. Famille ya Sebakungu Athanase. Sebakungu. Kuri kizaho umuryango wa Karagisa Frank. Karagisa Frank. Kuri kizaho umuryango wa Gimana Diogene. Aza gukurikirwa n'umuryango wa Yakareme Teodoro. Baru Pondo Fiac. Nous avons pris le Kilgoua, nous avons pris le Kimana Claver. Nous avons pris le Kilgoua, nous avons pris le Kimana par 6. Nous avons pris le Kilgoua, nous avons pris le Wando Egypte. Umuryango wa Kabare Fidel. Uza gukurikirwa n'umuryango wa Kagaba Laurent Baudouin. Kurikirwa n'umuryango wa Musi Fabien. Kurikirwa n'uwa Blessing Family. Kurikirwa n'uwa Karekezi Paul, umuryango wa Karekezi Paul. Hanyuma turasozereza ku muryango wa cyangwa se abahagararira abakozi ba Gore Rwanda. Izi ndabo ziri hano zirashobora kuba hari abantu bazitanze ariko ntibatanga amazina.
reka dushireho rero abarwa Zen Temple atenga pasta matwa muranga Le pasteur qui est hano, vous savez, quoi de choses, les endommages, les Yarete murakoze murakagira Imana Yakoze Na muzina ryanje n'izina rya za Zion Temple nawe twatoranyije nawe icyo tuzi ko ndakikora mu boko yawe kandi giye n'ikigira tuzongera tukabonana nagushimira ko wabanye natwe amasaha yose igihe cyose kandi nkweretse abantu turi kumwanga umuryango wa mudakikwa n'inshuti kugira ngo ibisigaye byose abe wigena ukuri umukenga wa byose wite kuri umuryango wa mudakikwa umugore n'abana n'umuryango wose n'abandi bose cyubahiro bakwizera ubahe gufasha benshi kugira ngo benshi bazakizwe bamenye ububasha bwa ishimwe komeza ryawe ni mu izina rya Yesu tusenze amen murakoze rero twahaguruka kugira ngo tubisobanure Imana ibahe umugisha